Turabashimira abakomeje gukurikira Veda Morning TV. Tugarutse mu kiganiro imvamutima, tuje kuganira ku rukundo. Urukundo ni iki? Igisobanuro cy'urukundo ni iki? Ese urukundo ni rwiza? Ese urukundo rurakwiye mu bantu? Mureke dukurikire ikiganiro imvamutima kuri Veda Morning TV, kandi turasaba gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bikomeje bibagereho. Urukundo. Urukundo ni impano y'Imana, rukamera nk'umucyo mu mwijima, rumara intimba, rukazana n'ibyishimo. Gukunda si amagambo gusa, si indabo zitangwa ku munsi umwe, ni ukwiyemeza kubaha no kurinda umutima wundi. Urukundo. Gukunda umuhungu cyangwa umukobwa si ukumureba isura, ni ukureba imico ye n'indangagaciro ze. Urukundo. Urukundo nyarwo rufite ubwenge, rumenya gutekereza, rumenya kubabarira, rukamenya no kuganira. Urukundo. Urukundo si uguhatiriza, urukundo si ukugira nyamwigendaho, urukundo ni ubwumvikane no kubahana. Umuhungu ukunda by'ukuri arinda ishema ry'umukobwa, ntagira icyo amukoresha ku gahato, amuha agaciro. Naho umukobwa ukunda by'ukuri aha umutima w'agaciro, ntiyitesha ishema, akubaha uwo akunda. Urukundo. Urukundo si irari ry'aka kanya, urukundo si ugushaka kwishimisha, urukundo ni ukureba kure, ukubaka ejo hazaza. Urukundo. Urukundo. Gukunda ni inshingano ikeneye kwitonda, ikeneye ubwenge n'umutima wo kwihangana. Ese musobanukiwe icyo urukundo ari cyo? Iyo mukunda mugomba kuvugana, mugakemura ibibazo mutabanje kurakarana. Ese urukundo ni iki? Ese waba usobanukiwe urukundo? Urukundo rutagira kubahana, rufite intege nke, rurakomereka, rukazima vuba. Ariko urukundo rufite ubwenge, rurakomera, rukaba nk'igiti cyatewe neza, kikera imbuto nziza. Urukundo. Urukundo si ukwigira nyamwigendaho, ni ukwita ku wundi, ni ukumvikana ndetse no kumushyigikira.
Urukundo ni ukwigisha kwihangana, rwigisha gutega amatwi, rwigisha kuvuga make no gukora byinshi. Urukundo, ese wari uzi ko urukundo ari impano y'agaciro? Ntirukwiye guhindurwa umukino. Umutima buriya ni nk'ikirahure, umenetse ntiwakongera kuba wose. Hari abakunda amagambo gusa, bagasezeranya ibyo batazasohoza, bagaseka imbere y'abo bakunda, nyuma bakabatera ibikomere. Imitima yarakomeretse kubera urukundo. Gukinisha umutima ni ubugome, ni ukwangiza icyizere, ni ugusenya amahoro y'undi, ni ugutera amarira atavugwa. Ese ujya ukunda? Ese ukunda by'ukuri? Niba udakunda by'ukuri, ntukabeshye ko ukunda. Niba umutima wawe warahindutse, vuga ukuri utagoreka amagambo. Umutima si umupira wo guterana, si igiti cyo gutema, ni isanduku y'ibanga ihetse ibyiringiro n'inzozi. Urukundo. Umukobwa, urukundo. Umuhungu, urukundo. Abakina n'imitima y'abandi bibuke ko uburiganya butinda, ariko amaherezo bukagaruka, bugasiga inkovu zitazibagirana. Urukundo rw'ukuri rurasigasirwa, rwubakwa ku kuri no kubahana, rwimakaza icyizere, rukabyara amahoro. Ntukagire umuntu igikoresho, ntumugire aho usohorera amarangamutima. Muha agaciro kawe, mufate nk'inshuti y'ukuri. Amagambo meza adafite ibikorwa ni nk'umuyaga uhuha ugashira, isezerano ritari ryo nk'igikomere kidakira vuba. Rubyiruko, rubyiruko nimwitonde. Ibikorwa byo gukunda bisaba umutima. Mwirinde uburyarya n'amayeri, mwimike ukuri n'urukundo. Wifuza gukundwa no kubaha? Tangira wubahe. Wifuza amahoro n'urukundo? Irinde gukomeretsa abandi. Umutima wakomeretse urababara, ariko uwubaha urakura. Urukundo rutagira uburyarya ruraramba kandi rukanezeza. Nimureke gukinisha imitima y'abandi, mwubake urukundo rufite ukuri n'icyubahiro. Ese abantu bakinisha imitima y'abandi ntabibariza ibibazo? Kuki mutikinisha umutima w'undi mu rukundo? Njye ndabasubiza, ni uko mutazi ko umutima ubabara kandi ugira amarira atagaragara. Ese amagambo meza atagira ukuri ni rwo rukundo? Oya, urukundo rw'ukuri rugaragarira mu bikorwa no mu kubahana. Kuki usezeranya ibyo umuntu udashaka gukora? Igisubizo ni iki: ni ukwishimisha by'ako kanya, ariko ugasigira igikomere kirambye. Ese gukomeretsa umutima bigira ingaruka? Cyane rwose. Bisenya icyizere, bigatera inkovu zitazibagirana.
inama nabagira ku bakinisha imitima y'abandi, ntimuvuge ukuri, mwubahe abo mukunda, mwibuke urukundo rw'icyubahiro. Urukundo ni urumuri rutazima mu mwijima w'ubuzima, ni isoko y'amahoro atemba mu mitima y'abantu, rwigisha kwitanga no kubabarira nta kiguzi, rukuraho rwuhirwa n'ukuri n'ubudahemuka, rukomeza kubaho iteka iyo rufashwe neza. Urukundo ni urumuri rutazima mu mwijima w'ubuzima, ni isoko y'amahoro atemba mu mitima y'abantu, rwigisha kwitanga no kubabarira nta kiguzi, rukuraho rwuhirwa n'ukuri n'ubudahemuka, rukomeza kubaho iteka iyo rufashwe neza. Turabashimira abakurikiye ikiganiro Imbamutima kuri channel yacu Vida Morning TV. Turabashimira ko mukurikira ibiganiro byacu, kandi tubashimira iteka ko mudahwema kudukurikira, kandi muhana Imana n'amahoro mu mitima yanyu. Ikiganiro ari Imbamutima kuri Vida Morning TV. Mukore subscribe, mukomeze mudukunde, mukomeze mutwereke urukundo. Ikiganiro nakagaruka. Murakoze cyane. Ciao ciao. Turabashimira abakomeje gukurikira Vida Morning TV. Tugarutse mu kiganiro Imbamutima, tuje kuganira ku rukundo. Urukundo ni iki? Igisobanuro cy'urukundo ni iki? Ese urukundo ni rwiza? Ese urukundo rurakwiye mu bantu? Mureke dukurikire ikiganiro Imbamutima kuri Vida Morning TV, kandi turasaba gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bikomeje bibagereho. Urukundo ni impano y'Imana, rukamera nk'umucyo mu mwijima, rumara intimba, rukazana n'ibyishimo. Gukunda si amagambo gusa, si indabo zitangwa ku munsi umwe, ni ukwiyemeza kubaha no kurinda umutima wundi. Urukundo. Gukunda umuhungu cyangwa umukobwa si ukumureba isura, ni ukureba imico ye n'indangagaciro ze. Urukundo nyarwo rufite ubwenge, rumenya gutekereza, rumenya kubabarira, rukamenya no kuganira. Urukundo si uguhatiriza, urukundo si ukugira nyamwigendaho, urukundo ni ubwumvikane no kubahana. Umuhungu ukunda by'ukuri arinda ishema ry'umukobwa, ntagira icyo amukoresha ku gahato, amuha agaciro. Naho umukobwa ukunda by'ukuri aha umutima w'agaciro, ntiyitesha ishema, akubaha uwo akunda. Urukundo si irari ry'aka kanya, urukundo si ugushaka kwishimisha, urukundo ni ukureba kure